Papa Sava. Naho ubundi sugira ngo nimukoze mwokabyara. Yewe. Icyo narindimo mvuga rero nuko batwemereye ko kuri biriya biraro bitatu dufite. Ntago ibiraro twebwe twagira ubushobozi bwo kubikora. Ubwo rero bemeye yuko ari bo bazabyikoreshereza. Bivuze ngo ku mafaranga twari buzatange ay'ibiraro agomba kugira ate kuvaho. Ay'ibiraro yavuyeho. Inama twumvikanye ko ay'ibiraro yavuyeho. Wibuke kubabwira ko bazakora biriya biraro ngo byasima. Ntabwo ari biriya by'ibyuma. Oya nyine bazabimenera nk'ibiraro sima. Reba niba uwo nguwo wari wa muyobozi uje kutureba cyangwa twikomereza inama. Reba uwo ari yari yambwiye ati ndaza kubareba amasaha yaraye aho mugari ariko urumva rero ndabona hari abandi bazanye ntago ari wewe azanye n'abandi nka batatu ntago ari wewe baba bihoreye ndabareba turangije inama mubwira ariko mubwire nuko ubwo urumva iby'ibiraro icyo ngicyo cyavuyeho hanyuma nkuko twari twabibabwiye ntago umuhanda uzagera mu makaritsiye yose ufite amashami 4 turi kugendana hari ishami ririmo kunyura kuri ariya mashuri y'incuke hakaba ishami ririmo kunyura kuri ariya ya 12 sibyo hakaba noneho n'irindi shami riri kugenda rikagera kuri kiliziya hari n'irindi shami rero rizazamuka rikagera hariya kuri hoteli ni amashamane Kuri hoteli atazagira umuntu uza kuvuga ngo ntabwo ngo umuhanda wageze iwe ngo aratanga amafaranga y'iki ariko urebye iri shami ryo kuri Gardienne ryo kuri 12 ukareba kuri kiliziya ukareba kuri hoteli ni amashami akora kuri twese nanjye ninjye utarabyumvaga ariko nasanze uzanyura haruguru y'iwanjye ugakajya iwawe nawe wakwijarajara ugashyiramo amabuye cyangwa se ukahasimantisha wumvise ko amadederi basigaye babikora oya nzashyiramo amabuye nza kugera iwanjye se wagira ngo sinzashyira nkagura imodoka papa zayigura da noneho rero nagira ngo tugire abo dushimira cyane cyane abo dushimira ni abantu bumvishe iki gikorwa tugiye kuba turimo bakabiha agaciro kuko urabona iki gikorwa cyacu nta expertise gifite ariko hari abantu bafite ibikorwa bizagonga iki wa muhanda za metero z'umuhanda harimo rero bahise ako kanya batubwira bati twebwe tugiye kubimbonera dutange imitungo yacu bazakateho ahasigara nta kibazo tuzubakaho nagira ngo mushimire umugabo Teresifori wemeye ko bazakata kuri butike kaka yano zimeze nkaho ari bariko ni bariko harya buriya cyangwa n'akantu kaba urubaraza rabuza ati muzarujyane nzakoresha hagize hate hasigaye yaranitaze umuryango uzaba uri muri kaburimbo oya kuko ni metero 6 ibice bibiri twarabaze dusanga neza umuryango uzaba usigaranamo nibura metero nuko dasinda Teresifori yari kuzahanuka akikubita muri kaburimbo bazagira ngo bazahacukura reka da ntabwo bazahacukura hazaba hatereye hazaba hameze nka ya migi y'Iburayi aho umuhanda ufatanye n'amazu ariko ibyo bintu byo gusindura bizana ute biracyagezweho ubu nta kantu waratira abantu ntabwo bikigezweho nyiragitariro urumva yavuga iki reka dukomeze turashimira undi muntu Suzana nawe wakase ku isambu ye umukingo agongaga rigori Suzana nawe mumuhe amashyi Didasiene n'atungi nabo baravuze bati ibi bintu turabyumva neza
abantu bari bafite urabona abantu bororeraga inkwavu n'inkoko hagafata ku muhanda baravuze ati ikibuti kiveho hasigare imbuga n'inzu ko ntako batagira reka mbabwire bagahita binahenda reka mbabwire mbonye hatungiye yemeye kwitanga Margaret sinabikubwiye niyo mpamvu navuze nti nanjye ayo mafaranga nzayatanga nubwo umuhanda utazangira ariko nzitanga nanjye uko nshoboye ariko aba bantu ibyo barimo kubabwira ni ukuri ni uko abantu batabyumva niba ahantu hatari umuhanda wahagurisha miliyoni 40 wenda tuvuge utekereza ko umuhanda wahageze ugera hafi y'iwawe za miliyoni 40 zitikuba kangahe none se gutangaho nka miliyoni 3 muri za 40 ukazunguka wikubye kabiri ubundi ubuhomba iki ibyo bintu byose ni ibintu bisaba iki imibare undi rero undi muntu wadutunguye akadutungura ariko burya mu bikorwa by'amajyambere ntago wabihuza n'imibanire ngo uvuge ngo uyu naka ntasengera uyu naka ntatwerera n'uwitwa Nsabimana ariko ntago yaje ariko yari mu yahahoze nagira ngo mbabwire ko Nsabimana nyuma y'uko bamuguriye pariseri yaduhaye miliyoni ifunze yatwaye miliyoni ifunze sibyo yaravuze ati rwose iki gikorwa ni igikorwa cy'iki cy'amajyambere ati hatazagira n'ungaye ati muzanabimbwirira Rugaba buhora avuga ubugabo ati ko nsobanutse ubwo Rugaba mwazamubwira ko Nsabimana agize ate asobanutse naye kagasambu kanje nuko kari kuremba na hanyuma rero turashaka icyo dushaka ni uko abantu babigeza ku bandi hari abantu na n'ubu bataratanga n'igiceri cya 5 kandi mu mezi 8 twihaye twumva niyo waba utanga 5 ku kwezi 5 bitewe n'uko uhagaze byacamo 10 bitewe n'uko uhagaze 20 bitewe n'uko uhagaze 50 bitewe n'uko ugize ute uhagaze 100 ariko ibyo bintu si byo twavuze se umuhanda ntukugeraho ari kugera muri quartier utuyemo ariko abana be papa sama ntabwo bagenda bakawunyuramo none se sibyo nayo ndimo sobanura umuhanda hari ubwo uzagera iwanjye uzagarukira haruguru sinemeye se barimo babivuga ubu si ikibanza cyanjye uzakimvana umayanga nyine tuvuge uriya ntabwo ari kuri metero 100 kuri hoteli ntabwo uri metero 100 kuri hoteli ubundi sara hari muri kubera kutazagera iwawe umuhanda wageze kuri hoteli umwana uzabyara ntabwo azaba agenda neza muri kaburimbo kuri gardienne akagaruka erika ibyo ngibyo ni n'abagenzi bazakurikiza se ntabwo bajya gusenga erega papa sava hari n'abatuye kure ye bayatanze ntazwe uhegereye tumubwize neza wakwima access kuri uyu muhanda wa kaburimbo uzaza ukajya ugumye ukurira moto ikakunyuza hakurya ya muntu uza mu ukazabona kugera kuri kaburimbo ahubwo vuga ko niyo agiye gusenga hari inkweto agenda yitwaje mu ishakoshi kubera ibyondo ariya mabuno n'inkweto mu ishakoshi arimo kuza mukuri muri iyi nama ariko madudu dere nawe niwe uri hafi gusabwa gerageza ahubwo niba twagiraga amahirwe uyu muhanda ukaza vuba na madudu bahita bacakira tugahita tugenda muri kaburimbo we sasa niwe mbere hano sasa nawe niwe bashyira ku rutonde niwe muranga hanyuma rero nagira ngo mbasabe tudatinda muri ibi ngibi hanyuma twanzure dutahe njye kubonana n'umuyobozi twari dufite inama nyine yuko umuhanda urumva niba bari mu gukora iyi kaburimbo hazaba hakenewe n'ahandi turimo kunyura kuko nyine urabona yuko cyane cyane kuri main
umuhanda ni muto ntabwo wavuga ngo bazaba bafite ubundi buryo bwiyaranje turashaka rero kuganira uburyo ki ku muganda utaha twareba noneho abandi badufasha gutarasa indi mihanda izaba yifashishwa ariko papa sava mbere yo gusoza inama ngira ngo nari nabikunyuriyemo muri makeya ariko nkubwira ko ikibazo cyane ndi bugitange na hano muri iyi nama nubwo twavuze iby'imihanda ariko mwareka nanjye nkavuga ikibazo cyanjye ntabwo kirogoye gahunda twari ibintu byo kurega yari yabimbwiye ngo afite ngo abantu bafitanye ibibazo rero nawe namugiriye inama reka tureke kubigira iby'umudugudu tubigira iby'isibo oya ntabwo ari njyewe murareka ntange ikibazo cyanjye hano mu ruhame niba mutaretse ngo ngitange njyewe nzamwihigira njyewe nzamwihigira kandi nimufata ubwo muzasanga muvuga ngo ndimbati ngo najwigirije umuntu ngo bimwe byanjye njyewe mureke nyivugira aha ngaha gikemuke bive mu nzira naho ibintu byo kuba ngo mwisibo ninde uzagishobora ko ari ikibazo gikomeye ntabwo ari ikibazo cyo mwisibo tukivugira aha ngaha birangiye ubwo rero se tuvuge ko tubyanzure arege ikibazo wenda niba abayobozi bagutegereje nahere mu isibo hanyuma kizagera hano ariko ndinda guhera mu isibo ntiri hano umudugudu nturi hano byose ntibiri hano se mwamuretse ubundi akakivuga ikibazo uvuga ikibazo cyawe noneho dukemura ibibazo tujye mu bindi njye rero ndarega urarega si uwitwa urarega hanyuma reka tubanze buretse reka twumve noneho kugira ngo byihute ndimba subiza ibi bibazo ku buryo bwihuse sibyo urarega yewe ndarega pe urarega iki uretse wumve urarega iki cyabereye cyabaye gihe ki cyabonywe nande ubwo ni abahamya nande yihutisha ibiki banza utubwire urarega iki genda arega umuntu uramurega iki ndamurega kumvogerera urugo ararega umuntu kugira gute kumvogerera urugo kumuvogerera iki urugo okay ararega iki byabereye ku rugo rwawe yego iwanjye urarega iki kuvogererwa urugo byabereye he ku rugo rwawe byabaye ryari hari ku mugoroba waryari nyine ikihe gihe twumve ko turi buhuze iminsi wenda ni ku cyumweru ni ku kwezi ni uyu mwaka byabaye kera ni muri uku kwezi muri iki cyumweru umunsi hari kuwa kane cyabereye he kwa ndimbati gihe ki kuwa kane w'iki cyumweru ni bande babibonye ninjye wabibonye ntabwo ndi umugabo se ntabwo ndi umugabo njyewe nibera umugabo nabwo se ntacyo buretse twumve rero ndimbati silivesitiri ararega umuntu wamuvogereye urugo ku wa kane w'iki cyumweru mu isaha z'amasaa 10 abagabo ntabafite niwe wenyine wabonye iryo vogererwa turimo turagendana ndimbati ndimba urarega ndi kumuvuge ndimba witinyere ariko ntabwo muzi mwese ntabwo muyoboye inama
ndimbati umuntu urega uramuzi ntawuzi ntabwo muzi none tubyanzure dute duce urubanza rwo tutazi urarega se amagini njyewe uwo muntu mubonye namumenya yarirutse ndamwirukankana ndamubwira nti wahagaze ibintu tukabisoza tukabicoca nk'umuryango urumva yanga guhagarara ariruka aranseka ariko njyewe mubonye namumenya ubwo se n'ubu ntawe urabonamo hano nibura ngo cyangwa tubwire mu baturanyi amanyanga y'umugabo njye sinashobora ngiye kwiyongera ibitoki wese mbagiye ngiye ukeka se kugiye ngiye ukeka icara aho ngaho wirutse ujya urenga ibitoki inama irarangiye byazantemana nese umuntu ko ari warega kamubonye yamumenye noneho papa sava reka nkwereke buriya hari n'igihe ibimenyetso muba mwatangiye no kubibona buriya ndabeshya murabona mbeshya murabona ikibazo gisa naho kidahari noneho reka nkwereke nimubona njye ndamumenya uretse nzi njyewe ngiye kubwira abantu yiruka naramubonye mu bitugu wavuga ko yambaye yariruka mu bitugu ndamubona utagishyiraho icyuko yari yambaye ingofero mumpaye uburenganzira ubwo ugiye kureba ibitugu se njyewe mu burenganzira nikoreshereze turabuguhaye ikizamini cyane turabuguhaye rwose ducunguze uburyo iruka werekera hariya utareba inyuma ariko ishyano none se uretse kubaha abagenzi banjye tubana mu mudugudu nturebe inyuma uretse kubaha abaturanyi banjye ikizami cyane ngo ati noneho ni bwoko niruka ntareba inyuma oya reka niruka uriya ntabwo yamusiga pe ahubwo yiyana burya kirarangiye ongera ariko kujwajwata aho abo pasiteri yagusiga pasiteri kunirukaga ntabwo yamusiga ramaza iruka nawe ariko uwo murabiseka ariko biranasekeye iruka nuko ngana ukuntu reka tubashobora kwiruka pasiteri kabiri nabibasha ndimbati n'ibiro byanjye guhagaza kose ndimba ariko noneho nawe urimo gushaka inteko y'umudugudu miri sorosi iruka nawe isuka uyijyana wagira ngo ari ku ishuri ubwo murumva atari ikibazo byabashekeje garuka nawe anyete y'urubanza seketi hagarara nawe aho hagararaho nimba ari mu cyangwa ari mu gufa papa sava ari muri aba ari muri aba ndakeka ari muri aba babiri ari muri aba babiri urumva igihe wahereye ibitugu ni uko naniwe kubitandukanya neza ariko ari muri aba kandi ndimo bavuga ko ari muri aba twe tuvugisha kuri mwe abaturage uretse gusebya no kwandarika nyamara ibi bihanwa n'itegeko ibi birahanwa ndimba ubundi kuvuga ko umuntu akuvogereraga urugo umugore wawe we ntacyo yabivuzeho umugore naramubajije ni nayo mpamvu ntanamuvuzeho nawe ari hano naramubajije mubajije aransembera ndamubaza nti ninde uvuye hano ndamubwira nese nta n'umushyitsi uvuye hano wenda arambwira ngo nta muntu kuva mu gitondo
kugeza ku mugoroba ngo nta muntu wigeze ahagera aransembera pe ariko njyewe uwo muntu naramubonye ko twarakubitanye dukubitanye asohotse mu marembo abarirukansa aransika ubona ibitugu ariko se reka mbabwire ariko mwaretse buriya mugore n'abakavuga ko ndeba mugani yaruciye yarumize kuki atabisobanura yavuze uwanyu asobanura ndavuga umuntu ntabonye we nyiragitari nge nta muntu nta muntu waje mu uretse ndimba tushaka gusebya no kwandika abantu ndimba ducunguza uburyo umwete ngewe mureke mvugane n'ubuyobozi namwe ntago mbapfobeje ariko mureke tubihe umurongo no ubwo se iki kibazo tugiye uwuye murongo ngewe mbona rero papa wowe uravuze uti abantu ngewe nabamenya barirutse ntubonyemo wiba ni wowe wihitiyemo abiruka tugikemure dute yewe rero ukuntu mbibona papa sava uyu mugabo arateka imitwe n'uwo yabonye ntamuzi cyangwa se wenda akaba yari yanasinze agahura na cya kindi kera bajyaga bavuga ariko reka nanjye mvuga ntuzi ko kera bavuga ngo wahuye n'ikintu papa sava wabona igiti ndacyari muri ibyo bintu baringa yahuye na baringa yewe ndacyari muri ibyo bintu by'ubusinzi n'ibi bitugura unaniwe kumenya umuntu uwo ari we ahubwo abandi ababaga tunywe resi warangiza wowe ukavuga gusinda se ubu narasinze ku buryo nayoberwa umuntu uvuye iwanjye naho rero turekeye guterana amagambo uvuye iwanjye abantu bave ku zuba mu by'ukuri tubwiza ukuri uwo muntu nimumpinduye umusazi nyiragitare ntuvuze ko none se ko ibimenyetso bibuze ntabwo ari iby'ubusinzi ni ibintu byo gusebanya gusa sawa mwese ni muri hano turahari turatubona nawe hari umuntu navuze atumva aba bantu ntibirukanze nkabwira ntari muri bariya babiri ko ntigeze mvuga ko pasiteri namuretse akicara noneho okay uru rukweto ni urwande mumbwire nyiri uru rukweto noneho dushakishe nyiri uru rukweto dushakishe nyiri uru rukweto kuko yari azi ko ubu ngubu nababwira ngo ari hano yarirukanse mu kwiruka turukweto mu kwirukanka yataye urukweto nimushyiramo n'ikirenge cy'urwego ni urwanda uru rukweto papa sava shyiramo urwo rukweto ni urwanda uru rukweto ko yagiye kurukoresha ambara gusa nawe yabyemeye ngo shyiramo urwo rukweto turetse ziriya nkweto ariko si zo ramazani ajyana kwiga harangiza mwabitinze izi nkweto sizo yigana ku ishuri harangiza umugore akaruca akarwawe ntubizi urwawe ntabwo wasanze ndi gusoma imiti ya kinyarwanda ngo wambaye inkweto uri kujya ku ishuri ariko turutunye nanjye banyereka ndi umusaza angana gutya mu Rwanda mumumbarize noneho uburyo narubonye wari utaye uvayo ujyayo nari nciye kwa ndimba ku irembo uti inkweto unazambaye wari uzambaye cyangwa wari urutwaye mu gakapu ruragucika urebe neza abari n'izindi vugisha ukuri turangiza ibi bintu bitaragera kure rwose ni urwanjye pe Marigarita Ramazani yanyuze mu rugo iwanyu yaranyuze mubaze kuwa kangahe wumve ko atari kuwa kane mubaze kuwa kangahe tukibishakaho hanyuma rero bavandimwe nshuti murabona yuko nyine ikibazo kirahari kandi cyari gikomeye wenda uburyo umuntu agisobanuramo nuko dusanzwe tumuzi akaba ari byo bituma kitagira uburemere ariko nagira ngo noneho mbere yuko dushaka abantu bakuze nk'aba pasiteri nk'aba mirisorisiyo ababyeyi bakuze nk'aba nyiragitariro ba esipe bakajya kumva ikibazo cy'aba bantu sibyo mbere yuko
duha agaciro gake ikibazo umuntu wacu yaba afite kubera uko dusanzwe tumuzi tujye tubanza tugire dute tugisesengure hato hatazabaho uhohotera urwaye mu mutwe yabitaka bakavuga bati n'ubundi asanzwe arwaye mu mutwe hagira ukubita wenda uwanyoye ati buriya nibamukubise araguye kandi hari umukubise inkoni nibuke ko abo bantu bose ari abacu kandi dufite inshingano zo kubafasha gukemura ibibazo bagize bate Margarita Ndimbati Miri Solution Pasiteri Esipe Nyiragitariro mugende mutwigira ikibazo cy'uyu muryango cyangwa n'umuyobozi w'umudugudu umuyobozi w'umudugudu n'uwisibo mwige iki kibazo hanyuma ku muganda ukurikiyeho muzatubwira uko cyagize gite cyanzuwe ariko papa sava ukira mwihanize Ndimbati kwihanira aho yihaniye se hari ubwo se iyo mba njya kwihanira akarajya gikuza iyo njya kwihanira bivuze ati nimutakira ikibazo cyanjye nkaperereza uwo muntu nkazamumenya ntimuzambaze ngo najwigirize uru muntu ariko ntiyamujwigirije yazanye ikibazo hehe mu nama sibyo hejuru uramaza n'urukweto rwawe hejuru marigari hejuru Nyiragitare na Pasiteri na Miri Solution muse nk'abegerana hano imbere babafotore na esipe mwigire hano imbere babafotora abo dushinze icyo kibazo ibyo ni ibizibiti bizerekana yuko ikibazo tutagiciye iki amazi nawe Ndimba so nyiri ikibazo se kusigara ariko wirira ese utangiye gupyineka kubera ko gikemutse